Uwo mwajyanye ikibazo yarapfuye, ibindi twebwe ntabwo. Yarapfuye mu muhambanwa n'amafaranga yanjye nawe mwarayamuhambanye ngo tuzajye mu irimbi dutaburure. Kuki uri kuvugira hejuru? Reka, ndababaye. Reka nyine nkubwize ukuri, njyewe urabizi yuko Samu tuvukana kuri mama, ariko ntabwo nimufate mwene mama ngo mukabine mu kitoze, kandi nzi ko ari umukozi. Samu arakora pe. Yego, komeza. Rero wa mubyeyi we, ushatse watuza iby'imitungo. Komeza. He, nibyo uri guhekenya amenyo? Reka nkubwize ukuri, nkubwize ukuri. Njyewe iyo nibutse ukuntu ugenda ashyize ubuzima bwanjye mu kaga, nkitanga, ngenda nkubito, tukabona ariya mafaranga, twamara kuyabona tuzi ko aribwo bukire n'ubukungu bwacu, nkubita akanca inyuma akangambanira, uyu munsi wa none nkaba mboshye, mukazanayo imiteto nk'iyo, ukanatinyuka ukava hariya iwanyu ukansanga aha. Cyakoze uranatinyuka, uri intwari iyo ujya kubamo umusirikare. Tukiri abana nta muntu wanywaga amata ngo akure inkongoro ku munwa. Mpaka yahumuje mu cyansi. Ibyo wabimenya bakakubwira ngo ni inzoga urimo kunywa cyangwa Noneho mama nkanga wa muntu unywa amata agira ngo agatereka nk'umuntu uri kunywa igikoma. Ndetse nimba ari ibindi udashaka kumbwira, wenda waba wumvishe. Ariko reka nkubwire, baca umugani mu Kinyarwanda: utazi izina arabyaye, azi izina arashatse. Ni nayo mpamvu nimba nasubirayo, wenda nkazajya kumureba, nkamubaza, wenda aba afite connection n'abandi bantu bakora no ku yandi mateleviziyo, akaba yamfasha gushakisha musaza wanjye, nanjye nkabaho byibuze mvuga ngo mfite musaza wanjye. Utugoyi twiza, mubera mubera. Ako chéri, romantique noneho cyane uyu munsi. Hari igihe mba numva nyine mumbuye kuba ndi kumwe nawe twishimye. Ubizi kuri bogana. Sure. Ubizi ko ngukunda. Yeah. Yeah. Muririmbe, ha? Muririmbe. Njye mu maso yanjye umaze kuba gato nyanga ntibyara. Shoyishi, njye mu maso yanjye ntawe uzigera kuruta. Mu nyanja y'urukundo ngukunda. Aha, urupfu tayari rukaba rurije. Moga moga. Amafaranga uzi kuyakura ukuntu avuna? Ndabizi. Ah, urabizi. Nyaguha ntabwo wariye wishimye? Nayariye nishimye rwose, yangiriye n'umumaro. Majamatesha. Super wihanganye. Yatetse. Simbizi, nari ndyamye nsinziriye. Nese kurya kuryamo? Mbaze mbaze, nari ndyamye, naje mpita gutya, mbyutse numva uri kumpamagara. Bigenze gute se? Byageze waje ryari? Cyo nonaha nakubwiye ko nagushaka. Natekereje ko kuba mfite ino foto. Ni ukuri pe, mwokabyaranye, mukore subscribe kuri iyi channel ubundi.